masomo. Abaheburayo 10:38 haravuga ngo: "Ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho no no kwizera. Kwizera. Nyamara nasubira inyuma, umutima wanjye ntuzamwishimira." Urimo urabibona? So, ikintu arimo arerekana ni uko rwose umukiranutsi akomeza anezeza Imana, ashimisha umutima w'Imana iyo akomeza kubaho yizera Imana. Naho iyo abirekeye, umutima w'Imana ntabwo umwishimira. Ntabwo atakaza agakiza, ntabwo aricyo bavuga, ariko umutima w'Imana ntabwo umwishimira. umwishimira. So rero rwose dukomeza kwizera, ntabwo tubeshwaho no kureba, tubeshwaho no kwizera. Wowe bitekerezaho iki? Ntekereza ko iyi ngingo ari ingenzi cyane. Pawulo abivuga bikuye muri Habakuki ibice.